Imyaka bikomeza kuvugwa cyane mu mpande zose z'isi ko abitwa abahanzi cyangwa abanyamuziki bakunda gufatirwa no gufatanwa ibiyobyabwenge by'ubwoko butandukanye, bikavuga ko iki cyiciro cy'abantu ibintu bigotomira uko bishakiye kandi bakabitumagura nk'abisahuranwa cyangwa wenda nk'abagamije kwesa umuhigo mu kuba ba mbere mu gukoresha ibintu. Bisa kenshi usanga umuntu muri iki cyiciro bivuzweho abantu bahita babifata nk'aho ari ibisanzwe ndetse nta n'igikorwa cyacitse. Ese biterwa n'iki kugeza abantu bizirwa n'uruga mu maso ya Rwanda rwose? Ikibazo niba ukibaza, nanjye ndakibaza. Wenda kukumvisha uburyo abanyamuziki bizirwa n'uruga rwo gukoresha ibiyobyabwenge, sa nk'utekereza uramutse wumvise ngo minisitiri runaka mubuzi biravuga ko yafatanya agapfunyika k'urumogi, cyangwa wenda ukumva bavuga ko nk'umwari wo muri kaminuza yafashwe ari harumwo ibikivugwa hanze, igikuba cyahita gicika. Niba mbishya munyomoze. Nyamara bisa n'ibitandukanye ku bahanzi n'abanyamuziki, kuko bakinshi usanga bivuzweho sosiyete ivuga ko nta gitunguranye. Uko kwizihirwa n'urugo mu banyamuziki ntigufite imipaka, habe hano iwacu mu Rwanda ndetse no mu mahanga yo hafi n'aya kure. Umwe mu mpamvu zibyihishe inyuma harimo kuba iki cyiciro cy'abanyempano kuva kera mu mateka baragiye babyishoramo, ndetse kuko bari ibimenya bose bigatuma ubuzima bwabo waburi ku gasozi, kurya amakuru yabo yose abazwi, haba mu nshuti zabo ndetse no muri rubanda, kurya buri ntambwe zabo zose ziba zikurikiranwa, baba babizi cyangwa batabizi, babishaka cyangwa batabishaka. Nge nitwa Gatete Eric Rafiki, tugiye kubana muri iki cyegeranyo. Ubushakashatsi kandi bwakozwe n'ikigo cya American Addiction Centers byagaragaye ko kugeza uyu munsi abanyamuziki bari imbere mu mabatwa cyane, ndetse bagahitanwa no kurengwa n'ibiyobyabwenge muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Abanyamuziki babatwa ku kigero cya 38 n'ibice 6% mu gihe abakina filime babatwa ku kigero cya 23.2%. Abakinnyi b'imikino itandukanye bo ngo babatwa ku kigero cya 15.5%, mu gihe abandi bakora imyuga y'ubugeni ndetse n'ubuhanzi itandukanye babatwa ku kigero cya 6.4%. Abanditsi ibitabo babatwa ku kigero cya 5.5%, mu gihe abamodo cyangwa se abanyamideli bo babatwa ku kigero cya 5%. Abakora imirimo y'ubushabitsi cyangwa se business people bo babatwa ku kigero cya 4.5%, mu gihe abanyapolitike bo babatwa ku kigero cya 1.4%. Hari urutonde rurerure rw'ibiyobyabwenge bizwi cyane abanyamuziki bakunda gukoresha. Muri ibyo harimo ibyo batumura, ibyo banywa, ibyo bashuriza mu mazuru biba ari amafu, harimo kandi n'ibyo bitera mu nshinge twavugamo bike birimo nk'inzoga, cannabis cyangwa marijuana cyangwa se mu kinyarwanda cyo twakwita urumogi. Hakaba n'imiti isanzwe ikoreshwa kwa muganga ariko bo bakoresha mu buryo bwabo. Muri iyo twatanga urugero nk'itwa opioids, ingiyi ikaba isanzwe ikoreshwa mu kugabanya ububabare, zitwa depressant zisanzwe zikoreshwa mu gushaka ibitotsi cyangwa se mu kugabanya umujagararo. Hakaba n'indi miti yitwa stimulant, ingiyi ikaba isanzwe ikoreshwa mu gukumira guta umutwe. Harimo kandi ibindi biyobyabwenge birimo nk'ibyitwa cocaine, ibyitwa heroin, ibyitwa opium, ibyitwa ecstasy ndetse n'ibyitwa lysergic acid, dihydramide cyangwa se LSD. Hakaba n'ibindi bakunda gukoresha abahanzi byitwa magic mushrooms. Muri iki cyegeranyo cya none, reka turebere hamwe bamwe mu banyamuziki bari bafite impano zagaragariraga amaso y'ababumvaga, nyamara ziza kwangizwa n'ikoreshwa ry'ibiyobyabwenge. Reka duherane iwacu ku yemereye ko babikoreshaga ndetse bagiye banyuzwa mu nzu zo kugororerwamo, bikarangira impano zabo mu muziki zihazahariye. Uyu yitwa Negrid General. Uyu musore ni umwe mu bantu bari bakomeye cyane muziki wo mu Rwanda kuva mu mwaka 2005 kugeza n'ubu, kandi izina rye ntabwo rishobora kuba rishya mu matwi baryumva. Uyu yiyemereye ko yakoreshaga ibiyobyabwenge, yabyemeye ubwo yarakubutse mu kigo ngororamuco cya Iwawa. Ni mu kiganiro yagiranye n'ikiganiro The Choice, aho yaganiraga n'umunyamakuru wacyo witwa Phil Peter. Reka n'ibiyobyabwenge wumva ko kuvuga ngo ni gangsta ndi umusane cyangwa se ndi kumwe n'umusane, ni wowe ngo tujye kunywa mugo, tujye kunywa urumogi, nicyo bita not the force the character cyangwa se kubura kwiyemeza ku giti cyawe mu mutwe wawe. Reba aho uciye Iwawa, uhamaze umwaka n'igice almost, niwo muntu amaze, sibyo? Reba ibyo watakaje na mbere yaho, mbere yuko ujya Iwawa, ibyo watakaje, sibyo? Ibyo watakaje ubwo kiratakaje byinshi, ibyo bigomba kuguha power. Nimba bitaziguha urinjije, nta bwenge ugira, uri igipfayongo. Cyane cyane nk'umuhanzi nkanjye, mana urumva baranze kuva 2005. Ibi bibi by'ikoreshwa ry'ibiyobyabwenge bivugwa na Negrid General nyuma yo kubigotomera bihagije, kandi binavugwa na mugenzi we Gisa Cy'Inganzo. Nyamara nubwo mu gihe ikiganiro cyakorwaga bimezaga ko babiretse ndetse ko bameze neza, ari nabyo buri muntu wese yabifuriza, igihe bataye ubwo bari babirimo cyo nticyagarutse, ndetse kuva ubwo n'ubu umuziki wabo warahazahariye. Numva uko Gisa bisobanura. Ryari batize ko ryari itegura ntabwo byari byoroshye. Umunsi wa mbere mbikora nagize ngo ndi kunywa ka kantu kamwe
amayo naye barambesha gati tuvuye goma ati ibintu bimeze kumbe bamvangiye abadayimo cyamayo umunsi wa kabiri naretse nasibye umunsi umwe kutabikora nibwo naje gusobanukirwa ko ariko narariwe munda ndiri byuya numva ndasaza kubera ko tari wabikoze kuko ntari nabikoze none numvaza wa mutipe wabimpaye numvaza se bimeze gute ko numva ntameze neza mu mubiri mutipe arambwira ati wabuze ka kantu kigoma ngira ngo koko ni ibintu bisanzwe none we ikintu cyantangazaga nuko ibyo bintu byahendaga byagura ngagaye cyamayo narahendwe narahasekewe abantu bandiriye range bwa nago mubeshya MC hari igihe ntekereza ukuntu namaze amajoro 15 nzenguruka ku muhanda ndaraho mbonye ibyo bintu ushobora kubyibaza mu by'ukuri aha ni amazina akomeye kandi acyorezwa mu muziki wo mu Rwanda ariko ibikorwa byabo uko bimeze n'uko byahoze cyangwa byari byitezwe ubwo bari bagishishagirana mu bihe byabo bya mbere birasa n'ibitandukanye kandi uwatunga agatoki by'umunyago bagotomeye nta bamuteriwe nubwo tubifuza bakora wa muziki twari tubaziho mbere sinabo bonyine urutonde ni rurerure nawe utwumva harabuzi wibuka tutarondora muri aka kanya gato dufite reka duhindukize amaso tuvi wacu tuyerekeza asigaye ku isi naho barabigotomeye hanyuma nabyo bibigirizaho nkana umuziki wabo ugera ku iherezo kuri urwo rutonde rwabo music career yabo yakozwe bikomeye no kwimbata y'ibyo bintu bita ibikoresho ari byo biyobyabwenge bisema kukubwira bakuko benshi muri bo babonye umurengera mu muziki aho kugura ibyari kubingenzi kuri bo bihitiramo kuyagurira ibyo yuramutwe biza no kurangira impano zabo ziguye mu rwobo bamwe muri bo berekeza muri zagereza abandi mu nzu zivura ingeso cyangwa rehabs abandi nabo irabahitana bashyinguranwa n'impano zabo akawa mugani w'urwishigishije udutangiriyeho yitwa SYD Bullet mu mateka ya muzika arazwi cyane mu itsinda rye ryitwaga Pink Floyd mu myaka y'igihumbi kimwe na 1960 uyu mugabo yari umuhanga bitangaje kuko yari we umuririmbyi mukuru muri iri tsinda rye rya Pink Floyd akaba umucuranzi mwiza wa gitari ndetse akaba n'umwanditsi muri iyi bandi ya Pink Floyd gusaje kwiyata icyo biyobyabwenge cya LSD twavuze haruguru biza gutuma adahozaho mu bikorwa by'itsinda ndetse atangira gutandukira imirongo y'itsinda ibyaje gutuma umugabo yirukanwa na bagenzi be nyuma yo kumurwaza-rwaza ariko bikanga gusobanura uhanga bw'uyu mugabo n'ibigoye kuko mu ndirimbo 11 zari zigize album ya Pink Floyd ya mbere yiswe Piper at the Gates of Dawn yari yaranditsemo izigera ku 10 ubwabyo biramusobanura aje gutabaruka mu mwaka wa 2006 asize kanseri y'urwagashya ndetse abantu bose bari baramwibagiwe kwibwiraga ko yapfuye kera uyu ni umwe mu biyobyabwenge byaherekereje kariyeri bikayisoza undi muziki we wangijwe burundu no kwijandika mu biyobyabwenge yitwa Sly Stone uyu mugabo nyuma yo gukorera agatubutse mu muziki nyuma yo gucuruza rwumuze nziza zigera kuri enye ndetse agakundwa bikomeye cyane ariko nyuma y'uko indirimbo ikorera album ya kane yitwa Stand yabaye igitangaza uyu mugabo yaje gusa n'utangiye kudakomeza guhozaho cyangwa kuba seriye nk'uko yahoze maze ayoboka kokayini arayinywa karahava umugabo amaze gukira afite uruzu karundura muri leta ya Los Angeles uko yakomezaga kwigira nabi niko ibintu byakomezaga gusubira irudubi iki kizu cye cyiza cyaje gutezwa cyamunara nawe asa n'ubura ibirengero n'igihe akoreye akaririmbo akaba kaza kavuga ngo ndagarutse nanone cyo bindi byo gusa n'uyunga n'abafana ariko bikanga uburyo mu yakagiye mu 1980 yaje kujira ibirengero mu muziki indirimbo ze sigara zijimbwa n'abandi muri za karaoke no mutubari nyuma byaje kuvumburwa ko uyu mugabo Sly Stone atakigira haba ahubwo yibera mu modoka ye akarara hageze ahinduka inzereza atyo abajijwe ibyo ari byo yaje gusubiza ko yikundira akamodoka ke ndetse yarambiye gutura mu mazu atagenda nyamara ibyo ari kwirwanaho kuko paparazzi bari bamaze kuvumbura impamvu dukomereze kandi ku kirangirire karundura uyu mugore yitwa Whitney Houston ni umugore umwe mu bihangange isigeze kugira kuko yemwe nk'umugore w'ibihe byose na Guinness World Records gusa ibyo bwenge byaje kumugira yifundigira ibivuzo byaramwandagaje cyane ndetse bikomeza kumwandagaza kuko imyaka ye myinshi yayimaze asohoka yongera yinjira mu bigongororamuco kuko icyitwa kokayine yari yakigize ibiryo bye bya buri munsi ku buryo byaje kumuviramo urupfu ubwo hakorwaga ibipimo bya autopsy uhamenyekana icyamwishe nyuma yo gupfira mu bwogero basanze mu mubiri we huzuyemo ibiyobyabwenge by'ubwoko bwinshi birimo kokayine benadryl Xanax, marijuana ndetse n'igitwa Flexilil ubwo yapfaga wavugaga wese yavuze ko ijwi rya mbere ku isi ritabarutse gusa na mbere yo gupfa icyitwa umuziki yarasigaye akirebera kure kuko yari amaze gukonja burundu kubera ingano itagira igipimo y'ibiyobyabwenge
yari imwuzuye mu mubiri. Ibyatangiye kumuha ikibazo gikomeye ubwo yari amaze gutandukana n'uwari umugabo we Bobby Brown. Uyu mugore mu kiganiro na The New York Times ubwo yabazwaga niba akoresha ibiyobyabwenge yaje kubihakana nk'uko n'abandi bose babigenza. Gusa nyuma ubwo yaganiraga n'umunyamakurukazi ukomeye witwa Oprah Winfrey, yaje kwemera ko yanyweye ibiro by'urumogi n'abatabara. Gusa ngo byose byakomotse kuri Bobby Brown wamutaye. Ibiyobyabwenge byatangiye kumurusha imbaraga ubwo mu mwaka 2007 yari yatumiwe mu gitaramo cyo gutanga ibihembo bya Oscar agomba kuririmba indirimbo yitwa Somewhere Over the Rainbow. Nyamara ubwo bari kuyitoza aza kwegerwa amagambo ayigize yamburwa ikiraka cyo, ndetse nyuma yaho yaje kuvuga ko yumva atagishaka kuririmba. Maze mu mwaka 2012 ku myaka 49 ataha atyo, ndetse n'umuziki we uheriraho ngaho byose kuri ibiyobyabwenge yitwa DMX. Uyakibyiruka yagaragaraga nk'uzabishyiga ry'inyuma mu njyana ya hip hop, ndetse yabonagamo icyizere cyo kuzasimbura Tupac muri iyi njyana. Gusa byaje kuba ibindi ubwo yatangiraga kwishora mu biyobyabwenge. Uyu mugabo ubuzima bwaje kumubihana ubwo yatangiraga gukoreshwa ibyaha no kunywa ibiyobyabwenge byinshi, ndetse muri gereza hahindukiwe ku iminsi yamaraga iwe n'iyo yamaraga muri gereza ntaho byari bihuriye. Yishoye mu ikoreshwa rya kokayine maze rero agendera musaza koko. Uyu mugabo kubera kokayine yaje gushinjwa ibyaha byinshi birimo gufata ku ngufu, ubutinganyi, gucuruza urumogi na kokayine, guhemukira inyamaswa, ubujura, gutunga intwaro mu buryo butemewe n'amategeko, kwitira urwego rwa FBI n'ibindi byinshi. Nyamara iyo azanzamukaga avuye mu byamugushije yarazaga akaririmba neza bikumvikana ko Imana igihari. Ibintu byaje gusubira urudubi kuko kokayine yamurushaga imbaraga, ndetse myinshi mu mitungo ye ikamushiraho asigaye adafite epfo na ruguru arakena. Aha rero abanaga nawe n'abamufashaga mu muziki baje kumukuraho amaboko kuko babonaga nta musaruro azababyarira. Umuziki we ukendera utyo nyamara azize kokayine yakunze kurenza uko yikundaga. Izina rye ryasibamye ariko umuziki wo waradindiye. Uyu DMX aherutse gupfa mu minsi ishize, cyakora umuziki we wo wari umaze igihe utabarutse, waba uhereye ku bwiza bw'umubiri bwe cyangwa se ku mpano ye mu muziki. Uyu n'utavuga umuziki akavuga ko yasaga byonyine byari kumugira icyamamare. Kiyongereho umuziki rero ibintu byose biba nk'amata byaye amavuta, arakundwa karahava. Uyu mugore yaririmbye nyinshi, ndetse bamwe kubera kumufana amafoto ye bayaguze ku bwinshi kugeza nini wacu. Yitwa Britney Spears. Uyu mugore yakoze ku mutima ya benshi mu gihe cy'imyaka 10 kuko bihera mwaka 1998 kugeza mwaka 2008. Nyuma gutandukana n'umugabo we witwa Kevin Federline bari babyaranye kabiri, anu yatangira ibiyobyabwenge abinywa nk'uwiyahura, nabyo biragenda bimugira undi kugeza ubwo yamaze kuba byinshi. Yageze akiyogosha umusatsi we wose, ibi byatumye abantu bamufata nk'uwasazi. Yatangiye no kugira zimwe mu ngeso zitari nziza zirimo n'amahane adasanzwe, ku buryo hari igihe igeze kumwe n'imodoka y'umupaparazzi akoresheje umutaka. Ibi rero byaje gutuma agaragara muri rubanda nk'uwataye umutwe, ndetse biza gutuma atakarizwa icyizere cyo kurera abana be n'uwari umugabo we Federline, ndetse ashyirwa mu bitaro. Nyuma yaho yaje kuva kwa muganga yongera gusa n'uwishakisha muri muzika, ariko n'ubu byaranze ubona asa n'uhiga ntambwa cyangwa se utega zivamo. Nyamara sinzi ibyari kuba iyo atagotomera ibiyobyabwenge, gusa icyo nemeza neza nuko byari kuba byiza kuri we kurusha uko biri ubu, kuko usibye n'umuziki uyu n'icyizere cye muri sosiyete gisa n'icyakomeretse hafi ya burundu. Nyuma y'ubuzima bwe busa n'umaze imyaka 13 mu kaga, umugore ye yarambuwe uburenganzira ku bintu byose ndetse na ubwe, ahubwo bishyirwa amaboko ya se. Mu mategeko bitamo uburenganzira na buke haba ku nzu ye, irangi isigwa cyangwa amafaranga ayivamo ko agomba kugenerwa na se, ndetse ikindi yemewe no gukundana n'uwabonye se atabyemeye. Bizwi mu cyongereza nka conservatorship. Izi zose ni ingaruka z'ibiyobyabwenge yanyweye. Cyakora we n'abafana be bari gusaba gukurirwaho ubu buryo mu cyo bise kuri Twitter Free Britney. Gusa nyamara nubwo bari gukora ibi, amategeko ahasa uburenganzira bugera mu kwezi kwa cyenda uyu mwaka akimufite mu biganza. N'imyaka 13 yose yatakaye kuri Britney Spears. Ese koko ibintu twitamika tubireke bishyire iherezo ku nzozi zacu? Iki kibazo ndakibaza abahanzi n'abanyamuziki ndetse n'urubyiruko bumva ururimi mvuga. Igisubizo buri wese yiha akibike ku mutima kandi azacyifashishe mu hazaza he. Mbifurije kunogerwa n'ibyo tubagezaho. Nge nitwa Gatete Eric Rafiki, ikiganiro kirakomeje.